Chérie. Karame. Ngushyira amafaranga kuri telefoni. Ariko uzaba ukoresha muri iyi minsi mu gihe ntahari. Ase chéri, wasokoje? Nasokoje, ariko ntibanabuze. Basigiye baka Ahantu wagashize amaso bwangu utameze neza, hari ikibazo? Giye bakancishamo ijisho we. Nta jisho, ndetse wagucishamo ijisho. Ujye umenya ko dusobanutse. Biba byararangiye se shahu? Birarangiye, ariko abantu baba babona sha. Kandi ngenda, abantu uzabiteho rero. Oya chéri, nubizi se ganse. Bon voyage, Imana ikurinde. Sawa chérie. Ntacyo, nzabitaho, ego. Genda sha, hariho arantindije. Baranca we, Mana, ndabigenza. Allô? Oui, salama mwana. Ko nzi ko utajya wiburira, nta dufaranga ufite ngo uze nkwereka hano akaboro utume ngire utuntu nikemurira? Oya, nawe wintenguha we. Umva, mubwire faster faster. Ni akagare karacyari gashyashya nyine, waza tukareba tukavugana, ariko ndashakamo make, ntugire ikibazo. Umva, nyaruka byatare, ntuntinze kabisa. Asante, sawa. Okay, niyo ngiyo. Sawa, nta birakozwe. Ewana, asante. Fata igare ryawe rero wigendere, Imana iguhe umugisha. Sawa, merci beaucoup. Ubundi nta Okay, ubwo rero Bye, bye. tuzasubira. Sawa sawa. Sawa. Yes. Ugifata kimwe. Twaraburanye, ariko ni wowe, njye mba ndi hano. Twanyiciyeho. Mba ndi busy chérie, ndi guhiga amafaranga. Umva se, winindira, nawe urakabona aya meza, urabona ko atakijyanye n'izi ntebe. Nari ndagakeneye. Kagamo ngahe? Ntabwo ari menshi tara. Ni menshi. Angahe? Urabona uragakoresheje, abana baragakobaguye, ndaguha 20. Yazane, wintinza. Nta kibazo, ndayaguha. Wintinza. Nta kibazo, ndayaguha kuri phone ya nimero asa na nyifite. Urayifite, ariko ndayashaka, hari utuntu ndimo. Udukize. Utuntu twinjiza we. Ndabura ndi kujya ndabura. Murabure se shahu, wowe kuba ukiri mu mandazi? Bimeze bite? Mu minsi iri imbere ubwo banza ugure. Mbwira. Gora, umva, mu minsi iri imbere Oya, ndashaka ko ndakubwiye. uzajya uza aha ubona. Yego se, aha ni iwawe. Ukingurirwa do gutya, nkanda gutya. Yego Nterewe se. nza ngo mpaguruke mve mu mirimo yanjye. Mbese uri kuki? Komi, baraburanye. Yes. Mani. Urabona ko nyarutse rero. Shaka korera imbere nicyo nkwemerera ubundi. Hanyuma si iyo mari ni iyi? Erega ntabwo ari kure. Itegereze neza we. Ni iyi modoka se? Iyi uru iracyari yose. Ushaka kuyigurisha uzajya ugenda muke we n'umugabo wawe. Genda mu kirenje uravuba, ndimo ndatumiza. Reka reka. Aka karashaje ntikajyanye n'igihe. Singa mbamenyera muri iyi karitsiye, muri bamwe mu bantu. Ubundi turihariye, umva se. Hanyuma se ushakamo angahe? Ntabwo ari menshi, ni 10. Miliyoni se? 10. Nk'iki kintu cya antene cyaravuyeho. Kise kugishyiraho nangahe? Miliyoni 3. Ah, ariko kabi ni ukabi, ubundi abakomisiyoneri ni iki, umva. Oya rwose. None se urampa angahe? Ntuzi ubwo njye ndaryamo iki? Mbese nawe ugiye kuyigurisha cyane yo Ntuzi kugenda. sindi komisiyoneri, urumva naburamo icyo ndyamo. Kansubizayo uri buntu. Iyi reka nkwereke. Sibyo? Reka kamushakira umuntu uguha miliyoni 1, njyewe ayanjye ndayishakira. Nayigurisha 5, nayigurisha 3, njyewe ndishakira ayanjye, cyangwa se tuvugane baguhe 2. Uri umpimbe. kureba. Eh, 2 nizo nshaka. Ukampimba angahe? Kubona imodoka yarangiye, dore hano yaranakobotse. Thanks. Gusigishaho irange ni nka miliyoni. Thanks. Hano ubundi ndaba mpombe. None se ubwo mu 10 ngewe urumva koko hari uko ntagize? Ashaka 10, 2. Ubwo ndanuwimwe n'igice. Ubwo nyine se arakwihembera. Wahageze koko ko deal nk'iyi uba ukeneye umuguzi uhita ugura faster Nyine faster. nanjye niyo mpamvu Kandi nkaba naguhamagaye, 1.5, andi bundi birabareba. Sawa. Sawa. Kanyaruke mu minota. Ntuntenguhe wowe. Sawa. Ndabizi nibigushimisha uzanyongerera ume n'akantu nkayo tuzajya duhora dukorana reka. Hey. Yes mabuja. Hey, boss wanjye nari muzanye. Hey. Boss, wabonye umuzigo se? Urawubona? Umuzigo se? Hey. Buriya umuzigo rwose nta nako kuri ariya amafaranga rwose, nta hantu ndaba nkuriye, ntabwo ndaba nkuriye rwose. Dore mabuja afite n'agahinda, amaze iminsi nta mafaranga afite. None se musanzwe muziranye? Mabuja, ariko amafaranga arahari rwose. Ese boss, umuzigo ntabwo wawishimiye se? Ese waba uwunenze hera? Cari, ukuri kw'Imana, nubwo wandakare wanze no kunsuhuza. Nyine iriya modoka nari ngiye kuyigurisha, ariko kubera ibintu byungukana ndaza kubikwereka, sibyo? Do nk'ubu hari ikintu bita akadege. Mu gitondo nashyizeho 1000 kama 5, nari ngiye gushyiraho miliyoni kakama miliyoni 10. Do wenda reka nkwereke, urabona ko uyu yashyizeho 10,000, namaze kurya 2. Uyu ntiyashyizeho 1000, nari 200,000. Rega nubwo katurya, hari igihe nawe ugira gutya umuzungu ukamufata ugahita umuha nyina, ukamara kumuha nyina. Ariko reka nkwereke, ngiye kuyashyiraho mu kanya tuba. To, ziba! Wanjije we. Nayo nyine umuha nyine iriya modoka uzi amafaranga nayiguze? Iriya modoka uzi amafaranga nayiguze wowe? Imodoka naguze miliyoni 15, ugiye kuyigurisha amafaranga None se ngo singiye miliyoni kurya n'igice? 100. Karya umuriro. Ubundi Urambwira ubwonko nabi bwawe buba kubera buzima iki? cyangwa bushunyewe? Nose naga nese izi inyungu Ubwo zose ndi narashatse. kukwereka. Nkawe koko. Muntabare baranyishe, muntabare, muntabare baranyishe we. Urushaka urubi, urushaka urubi. Muganire bitarimo Wowe, kurwana. wowe, wowe. Wowe have rwose, have, sigaho. Komisiyoni, mbabarira. Uzi uragira ngo bagufunge uzira umugore wawe? Warunze. Wishakiye. Warunze. Nari nkuzi, ariko sinatuma murwana. Nambwira ikibazo afite gituma antekereza ibintu mubi, aho mwangurishiriza ibintu buri munsi. Ngewe Ahubwo Ariko akadege nyine basumva ngewe naragize ndagurisha. Nkubaze ibintu bibiri: mbwira umuntu kaba karakijije, mbwira umuntu uzi Hari inshuti yanjye hariya mu mujyi yakize, yamaze Yakize kubaka iki? etaje. None nawe urimo urashaka ama etaje. Nashaka kugura ikibanza nyine, ugasanga twaravuye hano mu cyaro naraguze mu mujyi. Ugaha nyina, ahubwo nawe kazahanyuka. Ko wa mudamu Karame. uba wumva washatse akarimo k'amaboko uzajya wikorera, ngiye mureka gukunda iby'ubuntu. Nyine barambwiye uyo Ubu nshuti yanjye. Imirima iba hano hose, ntiwajya no guhinga Iyo nshuti ukabona na bibiri, ariko wabikoreye. Iyo nshuti yanjye nyine yarambwiye, kubera yo imaze kubaka etaje. Nyine arambwira, uranyica we, ngo ningurishe nanjye indye, noneho nshyizeho ndarya, nanga igare n'igare bararijyanye na televiziyo barayijyanye. By'ukuri koko ubwo si ubujiji? Nyine nari nzi ko azaza. Si ubujiji. Nari nzi ko azaza namuguriye Range Rover. Ayo wariye se byibura ariye? Ayo ngayo mbwira wariye ariye? Ayo barayariye. Ye, kandi wumva yari ageze ku modoka. Ayo barayariye. Yemo abasirimu mu mutwe. Ushyize icya mbere, ushyizeho amafaranga ya mbere arariwe, aya kabiri arariwe, aya gatatu arariwe. Urumva se noneho wari uzayabona ari uko Nta usigaje n'isomo kugurisha? ukuramo ko. Nta n'isomo. Nyine ngo iyo ushyizeho menshi nibwo kaguha menshi. Ubu wari ugiye kuzagenda none n'abana banjye ukabashyira ku isoko. Iyo ushyizeho menshi Njyewe inama nibwo kaguha menshi. Ibyo bintu bivemo, ushaka akarimo k'amaboko ukora. Ibyo bintu n'ubu. Basi mbabarira, ntabwo nzongera. Ese urumva ibyo? Oya pe. Ntabwo nzongera. Utakwihanganira. Oya rwose. Genda nabi, ibi ngibi ndaza kubyikemura. Ntabwo nzongera. Ariko ntimwicane, ariko umugire inama. Humura, ndayimugira. Ntabwo ibyo ari ubunyamwuga rwose. Ariko Wazashiduka na boxer ntawe ugisigaranye. Inshuti zanjye zanshutse. Njyewe numvaga, najyaga numva ibintu ngo Ariko by'akadege wa by'akadege. mudamu, wisubireho. Ntabwo nzongera, komisiyoneri we. Imana ishimwe aje batarayitwara. Urumva udafite ikibazo? Mbabarira basi. Ngwino tubivugane. Urakoze.